ni Rwagasore Marius nararangije kaminuza mu bijyanye na information technology ubu nkaba nkora muri property mode Rwanda ya Kigali Employment Service Centre nayimenye ku bwo inshuti zanjye ari naho nagiye mbonera amahugurwa atandukanye kuko hanze nabonaga ibijyanye n'akazi bigoye nakoze training ebyiri ya entrepreneurship nkora n'indi training ya web design indi service nabashije kubona ni ya job seekers database nabashije kujyamo ari nabyo byamfashije mu kubona amahirwe yo kubona akazi ubu ngubu hirwe nyuma kuyu bumenyi ndetse makura n'akazi inama naha aba job seekers nuko bagana Kigali Employment Service Centre kandi ikindi bakakomeza kuba update kuri ku internet bagachekinga bakajya muri database ya center niyo nama nabagira